amasanzu sana kabisa naragiye kwa kazungu nange dore rubanza rwe rwasubitswe kazungu wamwicanye na uzi ya siyo kia Yes, reka nangire mbasoza ndetse mbifurize kuvuga neza aho muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no kuzatangira umwaka neza cyane cyane ko na pazo nayo dorekana umwaka tutarawutangira pazo vize neza cyane dorekana umwaka ushize dorekana umwaka ushize ndashimana n'abantu bake ariko kigiye cyose ushima abantu bake hano rwose wangira neza ko ari bake ujya nshima batafite ikimumaro ubwo nibyo ndibiye by'amafaranga batagwaye amafaranga ah nagarebya nako kugira neza umuntu gara kuma amafaranga gusa Utangiye neza bakugiriye neza ariko ndi muzima ndashima Imana urumva meze neza kabisa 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 amakuru we nange ni fresh nta kibazo ubonye usiga gukora ibintu bivuga ngo noneho ngo baranyica ngo noneho ngo baramfungisha wazanye nabo ama operation sige ni cyane nange nkareba n'abahungu birirwa bijandaritsemo nange nkavuga ati rengereka nange nze nkoreho nange mbabwira ukuri ese ubona bicamo Shabira ariko nari bize kuza n'umutumirwa akagira views ijana wakikoresha akagira 300 wabuza no wiki niko biba bimeze aka kanya turi ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aho twaje kumvwa urubanza rwa Kazungu Denis akurikiranyweho ibyaha bitandukanye rwose birimo ubwicanyi buturutse ku bushake yicarubozo gukoresha undi muntu n'umuza bitsina ku gato Gwisha umurambo w'undi gukoresha ibikangisho gutwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu akurikiranyweho kandi ubujura bukoresheje ikiboko icyaha cyo konona inyubako utari nyirayo inyandiko mpimbano ndetse no kugera mu buryo butemewe ku makuru abitswe muri mudasobwa Kazungu Denis wisha abantu bagera kuri 14 uko abyiyemerera barimo abenshi biganjemo bari abagore 13 ndetse n'umusore umwe witwa Eric Ku itariki 26 nibwo urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwafashe icyemezo cyo gufunga Kazungu Denis iminsi 33 y'agateganyo ndetse iminsi yaje no kwiyongera irirenga 60 uyu munsi akaba ari itariki 5 z'ukwezi kwa mbere urubanza rwasubitswe rwabonye gusubukurwa ku itariki ya 12 z'ukwezi ni kwa gatanu ta ngo byatewe nuko ngo wakagikira twindorega kugira ngo tubeshye abanyarwanda urugero ngo wabeshye wabireka ubuntu waregeraga indishyi ubuntu mpamvu rwasubitswe rero asaba kugira ngo rusubikwe ndetse habe bagomba kugira ngo bashakishe n'indi bimenyetso runaka wewe ku rubanza wewe urukurikiranye gute ko nzi neza ko wagiye ugera ahantu yagiye aburanishijwe cyangwa se yagiye yagezwe mu rubanza rurimo amayobera kurikije ko rwatangiye kabona umuntu ahubwo ati ngewe nyema n'ibyanda byemera narabikoze rwose narabishe akongera akaba ati nacyo ndenzaho umupira n'uwanyuzamo ni iryanyu n'umurangara urabacika ngaho gati kandi ariko ngo iryo jambo y'urusesenguye kwita icyawe wumva arashatse kuvuga iki oya biri ibintu byitwa ibintu birimo amategeko ntabwo umuntu ajya bisesengura ko hari igihe bisesengura ugasanga bizaye muri 18 ariko ushobora kumva confidence umuntu afite kumva ina zishobora kuba zifite ushingira mu buryo bumwe cyangwa ubundi uyu muntu avuze ngo narabishe ariko umupira ni uwanyu urumva ko nyine arabyemera akaba ati n'ubundi bintu bisigaye ni ibyanyu ati mufite mu biganza byanyu umva nyine uwo muntu nta kintu cyo guhomba afite niko navuga ngira ngo n'umugabo ubona utari ufite ubwoba ubona waburanaga na confidence nyinshi ariko kandi akanavuga ati yashyizemo na puranka nayo abantu bayibazaho ku mbuga nkoranyambaga ati abo bantu bose nabishe kuko nabo bari baranyanduje sida ku bushake kibazo ko nabo akaba ari cyumwe ikintu ngo nashingiraho cyane avuga yuko ngo ari yo mpamvu yakoze buriya bugome ariko ibyo ngibyo byaje kuvuguruzwa n'umuvugizi w'ubugenzacyaha RIB murangira BCL docteur ayavuga ko bamupimye bagasanga na ndwara ya sida afite
ahubwo byari ukubeshya amatakira ngo cyangwa se kugira ngo nyine akomeze abacange ariko se ubundi wowe muri logike nzima abantu 14 bose bakwanduza sida sida se ntabwo koko kwa muri sida cyangwa niza bajya bavuga zimwe zimisara kwanduza yesa kwanduza none si misara 14 ibaho ukumva nyine byose ni amatakira ngo wasanga nyine ari kwigeza nkana nabantu hanze hano babibaza umuntu wishe abantu akaba nabyemera ni gute akomeza kuburana ariko amategeko agira process ndetse n'umunyacyaha nawe afite uburenganzira bwe afite n'ukuntu nyine bimuvugiramo ukuntu utamenya byose rero nibyo bituma n'urubanza rushobora gusubikwa ku mpamvu zimwe cyangwa izindi urubanza rwagomba gutangira ku isaha ya saa tatu ariko uruza kwimurirwa igihe rushyirwa ku isaha ya saa tanu ndetse akaba yarimo kuburana ku byerekeye no gufata ku ngufu ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ariko cyo gufata ku mfumu n'iminsi gishobora kuba kiri mu byaha isigaye biri mu rukiko cyane ariko nyine n'ubundi buretse no kuba rwanasubitswe nko ku wa kane tariki ya 26 ukwakira ubwo Kazungu Denis ukuriye cyangwa heho byaha bigera ku 8 yaburanye avuga ko nta kintu yongera kuvuga ku by'ubushinjacyaha bwasabye ubwo rero iyo umuntu avuze ngo nta kintu nongera kuvuga cyangwa bikunda ushobora gusanga byanga bikunda impamvu zo kurusubika zo zitagenda ziburamo umunsi ku munsi ariko uyu munsi nyine izo mpamvu wenda nizo wavuze haruguru z'uko nyine Kazungu urubanza nyine rwasubitswe rwe ariko rugasubika ku mpamvu runaka Kazungu kandi yigeze no kuburanira imageragere ku ikoranabuhanga ubona ko nyine urubanza rwe ni urwo kuzategereza umuntu akamenya agasohokamo wa mugane wa wundi ariko ni urubanza ubundi rwakabaye ruri predictable umuntu wishe abantu bangana gutyo wakoze ibyo byaha bingana gutyo kumva urubanza rwe rwiganjemo ibigitsina gore yego kumva urubanza rwe rukomeza gusubikwa nyine abantu babyibazaho ariko nyine igisubizo ni ubutabera baba bafite mu makuru nakuru cyangwa se mu makuru naje kumenya ngo nuko ngo buri cyacyo cyose yagiye akora agomba kujya kiburana ukwacyo bigeze ubimenya niko nanjye naje kumva rekumva ngo uko muri cyazagenda ku kibano kwa cyari ko usanga yana nabyo ahubwo ubwo uyu munsi ubwo yari kurana mu kugufata ku ngufu uyu munsi yari kurana kugufata ku ngufu ariko nurekeza ko sinimana niko ubutabera ndababwara bishatse ariko umva nabyo ari ibintu byo gutwara umwanya uyu munsi wajya zaburane ku cyaha kimwe next time uburane ku kindi ubwo urumva ko bishobora kuzafata hafi nk'umwaka cyangwa se umuntu twakazungu byo rwose aracyahari aracyacumbikiwe aracyahari rwose aracyahari ubona ko imyaka shobora kuzaba imyaka kugoroka abanyarwanda rwa Titi Brown abantu bashobora kuzakwitega bashobora kuzitega ko uyu mugabo nawe urubanza rwe rugiye kuba gatiranzamba nawe bazitega isubikwa ryinshi ni urubanza nanone rwaranzwe n'abantu barimo itangazamakuru ryinshi ndetse bashaka kumenya umwanzuro w'urukiko navuga ko ubundi abantu benshi bafite amatsiko yaba muri social media yaba n'abaturage muri rusange buri wese usanga bafite amatsiko yo kumenya ngo ese Kazungu byagenze gute ibyo ayo matsiko yose rero usanga wenda bose baba bafite yo kumenya ngo ese Kazungu byagenze gute ese wamwicanye noneho byamukoreye iki bitangazamakuru bari rigomba kuba rihari kuko nibyo rero ribafasha nyine kuba bamenya ayo makuru ku gihe sinza kare nigeze kumva ko uvugaho kare uvuga ngo yigeze kureba no kuri Wikipedia ngo usanga ngo ariho kuri Wikipedia ariho ngo ari mu bantu ngo bakuza amarorerwa ngo akomeye ku isi Kazungu ariho Denis kuri Wikipedia bari abantu bagiye kuri Wikipedia bamubonaho none mwamagara hano se ngo ariho n'abandi bantu bakoze ibyaha nkabo rwose ngo bo muri za California barimo abo muri ibindi bihugu bitandukanye byo ku isi manager tumushyira ehe twamushyiraho tukumva icya bandi mani ehe ishobora kuba ejo nimugoroba nabaye igisubizo cyangwa ku cyumweru kuko ndabaza gutunganya isuku ku buryo mugomba ugasanga ibintu biri kiriya dekire asana kabisa nari nagiye kwa Kazungu nanjye dore urubanza rwe rwasubitswe Kazungu wamwicanye nawe uzi yasiyo kiya rwasubukurwa ku itariki ya 12 yuko turi live zo kwa mbere ni next Friday. Harya bade bitse. Yisha abantu bagera kuri 14 kabisa. Sawa. Kurumva ko nawe yabimutangaje. Wote mane yo mwijuru we ubura n'abantu benshi mwana. Nawe n'uwe twa dukomeje kuri Wikipedia abantu bagiye bakandika uwitwa Kazungu Denis. Abantu babonye internet ibintu bisigaye byaroroshye.
Ibintu yabigaragaje. Usangaho nabandi bicanye b'abanyamerika ni mu mwitwa Florida, nawe yari serial killer yishe abantu benshi cyane nawe. Kazungu Dennis, Dennis Kazungu, ndajya mbisoma mu cyongereza turi kuri Wikipedia nawe bitaranzira rating. Dennis Kazungu is a Rwandan serial killer. Now, na Wikipedia nawe ati n'umwicanye kabuhariwe. Whom murdered 14 people, most of whom were women. At the time of his arrest, he ran a motorcycle spare parts shop. Dennis Kazungu yavutse mu gihe cy'umwaka 1989 ugafite imyaka ingahe bwana Johnson? Yavutse muri 1989. Yamibare ko numva nayo igiye kungora. Imyaka 35. Uko. Akurikiranyweho nyina abantu 14 yishe ni umunyarwanda akaba yari agahitwaga Gashikiri. Gashikiri ni mu karere ka Kicukiro umujyi wa Kigali. Abantu bagiye kuri Wikipedia baratamo nabo ku Kazungu. Umva rero urumva n'umuntu wa Wikipedia baranditse ngo ngo ni umwicanyi kabuhariwe. Hepfo hariho n'abandi bicanyi ba danje bo kuri wewe urwo hejuru bandi nabo baba barakarabye icyitwa amaraso y'umuntu. Sumana jo mishikaba ati mwana yije nijuru urumva kwica abantu 14 n'abantu benshi mister. Abantu benshi cyane yo mpamvu dukeneye agaruke ku isaduke. Abantu benshi cyane niyo mpamvu nyine n'urubanza rwa Kazungu rukomeza kuba gatera nzamba kuko abantu nyine bibaza ukuntu umuntu wishe abantu bangana bityo muri icyo gihe cyose. Muri icyo gihe cyose kandi uyu musaka yibaza ati se ibi bintu bikoze wenyine urubanza rwacyasubikwa. Byo byose ndamuza twasoza ariko twibutsa abantu yuko urubanza rwamaze gusubikwa rwashyize ku itariki 12 z'uku kwezi kwa Mutarama ndetse rukaba rwashubikishwe n'impamvu yuko waregeraga indishyi ari wavuze ati ndumva runo rubanza rwasubira cyane cyane kandi sibyo ubwo ndumva ko twarekeye abantu kuzakurikira inkuru yacu cyangwa se iki kiganiro tuzakora ku itariki kugira ngo tubabwire ngo ese urukiko rwanzuye cyangwa se urukiko rwategetse iki cyane cyane ko arimo kuburana icyaha cyo gufata ku ngufu. Umuntu azakomeza nyine bakurikiranira amakuru 5 ku 5 bazamenye iby'uyu mugabo ngo bigenze gute. Patrick ngushimire kubw'umwanya wawe. Asante sana muhire.